Twongeye kubashimira kandi tunabasuhuza abakunzi b'ikiganiro Amateka y'u Rwanda Yazimiye. Mwari muri aho, turabakunda kandi tunabifuriza ibyiza. Bityo rero namwe mujye mutwifuriza ibyiza kuko nibyo twahawe. Rero ubwiru burakomeje, ariko iteka duhora tuvuga ngo ni ababwira bumva, bubwira bumva. Rero abanyabwenge bahisemo kumenya ukuri kugira ngo uko kuri ariko kuzabarinda, uko kuri ariko kugomba kubahereza ingabo zirinda ba bandi bahisemo ukuri. Rero nta bapfira gushira, hari abumva akavuna kandi barahari. Ari abakomeye batavuga, ari n'aboroheje bavuga n'abatavuga. Ndabizi ko munkurikirana mwese. Rero ubwiru bw'ijuru bugiye kutwinjiza ku bintu bitatu. Buri muntu wese agomba gukurikira iki kiganiro akaza kukirangiza. Ni ku mazina atatu. Tugiye kureba Kiziguro y'iwacu y'aha ngaha, turebe uwitwa Bobi Wine icyo bisobanuye mu mizi, n'imbaraga y'abamwirukankaga inyuma, muzabaze aho byarengeye. Twongere twambuke hakurya tujye kureba izina bita umunara wa Ibabel, isano ufitanye namwe mwese na Kiziguro mutazi akamaro ifite. Burya haba n'isoko iri hepfo yaho bita Rwabagenzi. Abenshi bayivomaho kuko ari ahantu hakunze kurangwa no kutagira amazi. Reka rero turebe icyo ijuru ryaduteganyirize kuri ibyo bintu bitatu, ese birasobanura iki? Iki kiganiro ndabasaba ko muza kugikurikira mwitonze kandi mukakirangiza. Bakunzi b'ukuri kw'ijuru mwese, aho muri hirya no hino ku isi, mwegerane twihuze dufatane mu nda kugira ngo twongere kugarura akagozi ka bugingo twasigiwe na ba sogokuru na ba nyogokuru barazwe ijuru rya mbere, bazamukira ku musozi wa Kiziguro, ari bwo Mubera hakurya, bo bashatse kwizamura hejuru, ari bwo bubakaga umunara wa Ibabel y'ikibaya cy'Ishiniyari, umunara w'Ibabera. Bitangira mu mizi byitwa umunara w'Ibabera, umunara w'Ibabera y'ikibaya cy'Ishiniyari. Rero iyo yateye amashyamba y'iwanyu, rero iyo yateye amashyamba y'iwanyu, barimo barababwira bivuga, yateye amashyamba y'iwanyu ije gusenya abasigaye ino, ngo ibatatanye. Rero mwese abakeneye kubaho mugomba kumenya ukuri niba mukeneye kubaho koko. Ubu tugiye kwiga ku magambo atatu kandi y'ingenzi, abiri ni ay'iwanyu, hiswe ibiyaga bigari. Irya mbere ryitwa ikiziguro. Ngira ngo abenshi murahazi, ni agace kabarizwa mu karere ka Gatsibo. Rero hariya niho habitse ubwiru bw'ijuru mukunda kumva mwese. Rero ijuru mubarirwamo, rero ijuru rwari ururimi rw'Icyongereza. Rero ijuru mu rurimi rw'Icyongereza kigira kiti injyana. Mu rurimi rw'Icyongereza baryita heaven, urumva? Rero ijuru mu rurimi rw'Icyongereza baryita heaven. Rero hari uvuga ati have. Tugiye kureba heaven birasobanura iki. Hari uvuga ati have, have nire, maze haze agacu k'ijuru ryanjye, nuko kabundikire ababyawe n'abo nasize hasi. Ubwo ni Abanyabigabiro nasize hasi, kuwaje kubatoteza, ubu bakaba bataryama. Kuwaje kubatoteza, ubu bakaba basigaye bataryama, kuko nyine nimuryama mubyuka mwirukanka. Rero niko mwita agacuku k'ijoro ry'ijuru. Rero iyo heaven, urumva ko habanza ngo have. Rero haruguru bwira undi ati have. Rero haruguru n'ubwira undi ati have. Hari ubwira undi ati have, simpagukeneye. N'ubwira undi ati have, simpagukeneye. Rero ubwo ni ijuru ribwira Imana yinjiriye ubutaka bw'amashyamba. Ibaza izanye kuberera abera, izanye kuberera abera, igashikamira abirabura. Ni iyazanye kuberera abera, igashikamira abirabura, igashikamira abirabura. Perezida avuga, perezida mu ishavu ryinshi, perezida mu ishavu ryinshi n'agahinda, perezida mu ishavu ryinshi n'agahinda niwe uvuga ati: "Twembi babiri." Igihe bahuraga na Trump, ati: "Twembi babiri." Bahura na Trump, we na Tshisekedi. Kuki utatwikoreza uwo muzigo, ahubwo ukawikoreza njye urengana, none undi ukamubera mu bibi bye? Turaza gushyiraho ako kaganiro. Ukamubera mu bibi bye. Rero twihuse, uwavuze ati: "Have, have we, ari he?" Ari hejuru. Ati: "Have we, ari hejuru." Ati: "Have we, ari hejuru, ni data kandi udukunda twese." Noneho uwo yabwiraga ni Imana kandi itwanga twese. Noneho izina rya kabiri ryo izina rya kabiri ryo riratangaje kuko ni iry'umuntu. Rero ryo ryitwa ngo bo bane, ryitwa ngo bo bane. Bo bane binjira amashyamba. Ubwo ni ba bamarayika batatu ndetse n'Imana binjira amashyamba ya gatanu, binjira amashyamba ya gatanu. Nuko abaha banga gatanu y'iwabo, bahitamo kane yaje gusenya gatanu, yaje gusenya gatanu y'iwabo. Ariko kane ibona ko itazakorera mu mashyamba ya gatanu yaheje kane, itazakorera mu mashyamba ya gatanu yaheje kane. Cya gihe bakubwira ngo umunara wa Babeli yaheje kane. Nuko izana iyo kane, izana ikimenyetso, akamenyetso ko guteranya, izana akamenyetso ko guteranya, akamenyetso ko guteranya gahagarariye umusaraba. Izana akamenyetso ko guteranya gahagarariye umusaraba w'iwabo, usobanura imva ya Yesu, usobanura imva ya Yesu. Ubwo urumva ni akamenyetso ko guteranya. Mujye mwiga Ikinyarwanda. Ni akamenyetso ko guteranya gasobanura imva ya Yesu. Urumva bari bashyize hamwe, hazanwa akamenyetso. ko guteranya abari bashyize hamwe. Nuko gatanu bayiteranya n'iwabo ha kane. Nuko biba bibyaye icyenda. Icyenda cy'idarapo cyasimbuye ingoma. Mwese murakuze, mugomba kwiyumvira icyo bisaba cyangwa se bivuga. Ingoma y'iwabo y'ijuru. Nuko abaha ku ngoma ya gatanu bayanze, bagahitamo Imana y'idarapo rya kane yazanye ikimenyetso cyo guteranya abo hasi, mu mashyamba, cyo guteranya abo hasi n'ijuru ryabo. Nuko mwese muhitamo kurara rwa ntambi. Mutambikirije abera. Nuko mwese muhitamo kurara rwa ntambi mutambikirije abera. Abera batabakeneye. Mbega uburayi mu banyaburanga barangazaga ijuru ry'iwabo. Hirya no hino abanyaburanga bari mu barangazaga ijuru ry'iwabo. Erega burya uwiyishe ntaririrwa, Rwanda. Baravuga ngo ntaririrwa, ariko biba bisobanura ngo uwiyishe ntariri Rwanda, kuko yahanze. Rero njye ndi umukuru w'abiru, nzababwira ukuri kw'iwanyu, kandi mbabwire n'ikinyoma cy'ahandi, kuko igihe kiri bugufi. Abigometse aha bakahakurwa. Ngira ngo wa muhungu wo mu batembuzi, hakurya aha bita Bobi Wine, mwamwumvise uburemere afite. Noneho ubusobanuro bw'izina ikiziguro rero harimo amagambo abiri. Iribanza ni Ikinyarwanda, noneho irikurikira ni Icyongereza. Rero iribanza ryitwa ikizi, ni nacyo gitanga urusoro. Ikizi ni nacyo gitanga urusoro. Rero kiri hejuru. Nurarama uzakibona. Abo hakurya bajyaga bararama, Umugore wo mu kwezi bakamubona ahetse umwana, ariko ubu ntabwo bakimubona. Uzakibona nurara, muzakibona, ariko niwubika umutwe nk'intama ntuzakibona. Rero irinde kuba intama yinjiriye amashyamba iwanyu. Noneho izina rikurikira ryitwa gro, ikizigo cyitwa gro, ni Icyongereza, bisobanura gukurira, ni Icyongereza bisobanura gukurira mu nda. Bahinduye igikuri, bisobanura gukurira mu nda bahinduye igikuri. Ngo noneho uwakuriye mu nda nagera imusozi, wa wundi umubyaye bahinduye igikuri, noneho nawe uwabyaye amuhindure igikuri. Urumva amubatiza akiri mutoya, yarangiza akamwigisha n'ibyanditswe bidahinduka, ngo bose bazabe ibikuri. Noneho byombi, bya bikuri byombi bibe ibikuri birondatana, bibe ibikuri birondatana ku butaka bwari ubw'inkera, ku butaka bwari ubw'inkera, inkera y'abahizi, ku butaka bwari ubw'inkera y'abahizi b'abahinzi b'abahinzi batarabigisha, b'abahinzi batarabigisha gutema. Ubwo bari bakiri bamwe, ibyo gutema batarabimenya ngo bateme bene wabo, batarabigisha gutema, gutemesha, batarabigisha gutemesha imipanga ngo bikore mu nda, batarabigisha gutemesha imipanga ngo bikore mu nda. Noneho icya gatatu ni icy'umunara wa Ibabere, bisobanura ngo ibabera babera, ibabera babera. Umva ibabera ukuntu bisobanura, ibabera babera. Urumva ni ukuvuga ngo iyo hajemo ijambo kubera, nta kuri burya kuba kukirimo, ahubwo aba agiye gushyigikira ikinyoma. Niyo mpamvu perezida ati arashaka kubera ukabera umuntu mu bye, mu binyoma bye. Urumva iyo hajemo ijambo kubera, nta kuri kuba kukibamo. Niho haturuka ijambo ibaberi. Aba bakirisitu bose bahagarariye icyiswe ibaberi, kubera ibabera babera bayo, ibabera babera bayo, isenya abirabura n'abarabu kuko bafitanye isano ya bugufi bombi. Ubu abirabura n'abarabu nibo batotezwa cyane, batotezwa n'abera kuko bafite ibabera ikomoka ku munara w'ibaberi. Rero bombi bugarijwe n'abera, ubwo n'abarabu n'abirabura n'abera mu kibaya cyabo. Gusa njye Kavuna ndi ku gasozi, niho mbarebera. Gusa njye Kavuna ndi ku gasozi, niho mbarebera. Iyo haje ijambo kubera, ukuri kuba kwagize gute? Kuba kwasimbuwe. N'ikinyoma. Umva ijambo rya perezida babakiriye hariya kwa Trump. Umva babakiriye. Ntabwo bikemura ikibazo, ahubwo bizana ibindi bibazo byiyongereye kuri ibyo bya mbere utakemuye. Icyo uvanamo gusa, nta kindi. Ariko njye nagira ngo turi mu nzira ishaka gukemura ibibazo, kandi ntabwo wakemura ibibazo by'umwe ngo iby'undi ntubikemure, ahubwo undi ukamwikoreza ibibazo by'uwo nguwo washatse kubera kubye. Erega u Rwanda rwo ntabwo abantu baruremye, ntabwo u Rwanda rwaremwe n'abantu. Urwaremye u Rwanda, icyaremye u Rwanda nicyo cyaremye isi yose. Ntabwo icyaremye isi yose cyageze aho ngo gifate abantu bamwe ngo kibabwire ngo nimujye kuturemera u Rwanda. Oya, natwe turashaka kuba baremwe na cya kindi cyaremye isi yose. Wumvishije amagambo y'ubwenge, ntabwo avuze ko Imana ariyo yaremye, ati cyaremye isi yose ni nacyo cyaremye u Rwanda. Ni igihanga cyahanze hose, gitangirira hariya kuri Muhazi, kuzamurwa hejuru. Wari umwami w'ibizima, ngira ngo twakurikiye ibiganiro, yaje kuba data wa twese, amamuko yabo ni hariya za Ruhengeri. Ati turashaka kuba icyaremye, kuba muri icyo cyaremye isi yose, icyo gihanga. Urumva arakurura umusaza. Abari hariya bose banze inyambo, ni abaryanyama gusa. Nuko bakoma amashyo, nuko bakoma amashyo. Ntabwo bayaretse ngo arishe, kuko bakeneye za busheri ngo bajye bagura akanusu n'akaro n'ikiro. Nuko bakoma amashyo. Ku butaka bw'amashyamba bwahozeho amashyo yarishaga batayakoma. Gutya hari icyo baba basobanura, bakoma amashyo. Uzi gukoma amashyo? Ngo ubwire ngo uzabana n'ijuru ryashyizeho amashyamba y'amashyo, ubu mukaba mukikijwe n'amabagiro abateza gukenyuka, mukaba mukikijwe n'amabagiro, amarimbi yiyongera. Njye ndi umwiru, nzajya mbabwira ukuri, nyureho nigendere.